Urumva wakigoryi, uzi ibintu, uzi ibintu nkoze, uzi ko mbashije muri ka karyango kari inyuma. Nakubeshyaga, man. Uri ikigoryi. Wa fake n'izina. Petit frère, ntidupfukama ahangaha. Mbwire, man. Chéri, ni icyo ugiye kunkorera, mbabarira. Yababa we, man, ukoze ibiki koko? Simani, babasitsi bashyize he? Wakigoryi we, uratinya kugahamagara mama ngo, eh? Man, ni ibiki ukoze koko? Nagukinishaga, man. Mbese, man, ubashyize he? Bamugira mwicaranye ahangaha. Man, uzi ko uri umubabiloni, man. Isura wa fake n'izina. Uzi ko nta soro ufite? Ariko reka tuvugishe ukuri tutanabeye ibyo twavuga se, so bizi. Ariko petit frère, niba tuvuga ikintu nka ati tegereza, ni ngombwa ngo tuvuga ati ngo mama araje. Urumva wakigoryi, uzi ibintu, uzi ibintu nkoze, uzi ko mbashije muri ka karyango kari inyuma, ubu ngubu nkabayungutsa mu gikari inyuma. Nakubeshyaga, man. Uri ikigoryi. Wa fake n'izina. Petit frère, ntidupfukama ahangaha. Ndavuze ngo pfukama aha. Reka nkubwire. Urumva, pfukama aha. Buretse nyine wibigira intambara, we tuvugane kabana, bihita bigenda neza. Tuvugane ku mama, none wigeze umumama? Navuze ngo pfukama hano uhite unsaba imbabazi z'ibintu ukoze. None se ubu ngubu urabona deal? Navuze ngo pfukama hano cyangwa bibe nabi. Oya man, man, wowe uri uwa fake. Ndavuze ngo reka nkubwire, reka nkubwize ukuri, nudapfukama ahangaha ngenda apfukama. Urumva, mbona amavi yawe hasi yabaye nk'ay'ihene vo. Ariko nta n'isi. Nari nyine ubu ndabura. Pfukama vuba. Urumva, ibi ni ibicyuru. He? Reka nkubwire, niba utangiye kujya uzana ibyo kunyubaka, njyewe ndi grand frère wawe, uranyumva neza? Uru rushatsi, ibi bishatsi ndaza kubikuraho vuba. Urumva, reka nkubwire, hari urwembe mama yasize ara ku idirishya, ndaza kuruzana. Ibi bintu ndabyogosha, ndabyogosha, nta soni. Ibi bishatsi ndaza kubyogosha, we utazongera undi munsi we kumenyera. Urumva, abakobwa si uko bagiye wungutse iki, barana abasheri banjye koko atavuga se. Uzi ko nta soni ugira? Reka nkubwize ukuri, reka nkubwize ukuri, njyewe ni umva nzakwemeza, uzabibona. Ibi bishatsi ndaza kubyogosha, siko nta n'isoni ufite. Puh, siko nta soni ugira, wowe ufite kawunga mu mutwe. Ahubwo, man, reka nkwereke. Uretse nunguze ikindi gitekerezo, uriya nanone uhumera agiye kwitaza, ugomba mu kanya nakubeshyaga, ariko noneho Uzi ko saa sita zigeze koko? Numva uriya saa sita zigeze, arahita ava gusenga. Yewe, ndabigenza gute se koko? Noneho rero None se ko nari mfite rendez-vous dupange nyine izindi deal. Umva se. Ziriya noneho zarangiye, reka dupange izindi cyane. None se, man, none bari abana banditse, turabigenza gute ko mama none se aratwica? We noneho reka nkwereke, ziriya nyine zarangiye, reka hari izindi gahunda twapanga, noneho bikagenda neza ku buryo namera. Ni izo deal twapanga? Ehe, nyine ntwara neza. Vuga we, mama agiye gutaha, saa sita zageze, man, vuga. Rero Vuba. Nyine ataza nyine ngo Reka twiyunge basi, turi inshuti, si byose? Ntabyo none kumva. Ngo mbwira. Noneho nitumara kuzipanga, none reka nkwereke, biriya bisesurira ko byagiye, no hari ukundi kuntu twabigenza, noneho bikagaruka, urikumva, ukazikina neza, ariko noneho ndiye tayari noneho. Reka nkubwire. Nzakubaha ukagira Nungutse igitekerezo, icara hano tuvugane gatoya, tuganire neza abo twabaye abavandimwe. Icara, icara. Urumva, ahubwo ndabona mpamagaye. Yewe. Allô chérie. Allô. Uraho neza? Uraho mutima, amakuru se? Chérie, ni meza. Ego sha, turaburanye. Ntabwo ari cyane, ariko chérie. Ko nashaka kuza kukureba se? Washaka kuza kundeba? Ararararara, ngwino, turi mu rugo rwose. Sawa, ndaje. Nyaruka, nyaruka, nawe umukobwa murazana se? Nawe turaza. Ah. Munyaruke rwose. Sawa. Wumva, koresha faster faster, iminota mike ugeze hano. Umva, turaje, turi mu nzira. Munyaruke rwose pe. Tubasohokana ahantu heza. Sawa, turi kumwe. Sawa. Mva. Niwe mwavuganaga? Baraje kandi babiri. Si byo se nakubwiraga Reka ma? nkubwire, none se mama urabizi agiye gutaha saa 6 zageze, kandi ku cyumweru bataha kare. Reka nkubwire, grand frère. Reka nkubwire. Ndumva tutazikinira aha. Dushaka ubundi buryo tubigenza Hehe se, ahandi. ko nta rugo dufite? Hashake nyine. Mashake. Urabizi ufite amafaranga menshi, bariya basisita amafaranga ubaha ntabwo wabona amana ahantu wajya ku buryo twagira. Reka nkwereke. Muri ba Nungutse bakire igitekerezo. mu nzira. Ariko rero nungutse igitekerezo nungutse, hari ahantu heza, hari ahantu heza hahandi twize kujyana na wa mukobwa wundi wigeze kuza cya gihe. Asa ubundi kutari warambwiye yuko chéri wawe azanye na chéri wanjye? Byiza bikwiye kandi ahubwo man, mu kanya ndamuhamagaye, ahubwo ashobora gutanga uwawe. Ashobora gutanga uwanjye? Vuba vuba man, njyewe ni vuba vuba bigahita birangira, ariko nanjye ni gomani ashobora kumutanga. Ashobora kumutanga? Ego. Chéri wanjye ndabizi, urumva afite imodoka ziramanuka iparika haruguru unuze ku muhanda. Wabaye ute? Uretse reka atamutanga, akira, namutanga urabye. Uretse ni bet nyine, ushyiraho 5. 5. Yewe, twapingira ubuntu man, reka reka. Urashyira 5 cya Gutya, man, six. Gutya niko si ngo wasaho bwawe. Mwiriwe. Muri aho. Shimwe bitese amakuru shana binkumbuye man. Chéri, umeze ute? Chéri, wambaye neza. Cyane. Niko chéri, mwana we, wambaye ikanzu kabisa mwana chéri. Ah, chéri. Karame chouchou. Waje? Oya, haguruka umuhobere. Yesu nari we. mukumbuye. Uraho. Chéri. Chéri, na bariya wanjye nyine. Amakuru? Shani meza chéri. Bibwire. Amakuru ni meza. Cyane. Birenze, umva siko nemaze kukurota. Muri aya masaha? Ntabwo ikintu. Chéri, ndakurota cyane, buriya nuko utabizi. Buriya urabizi. Ntabwo kukwirengagiza. Buriya nuko Wicaye urandota, uryamye ukandota, ugenda ukandota. Wambaye neza. Ntabwo ari cyane chéri, urabizi ko ari ibisanzwe. Reka wowe ntiwegeze ntampamagara, umpamagaye ngo uhite nza gusohora. Nari nagukumbuye shahu. Ndagukunda yakora. Wagira ngo ibi ngibi nibyo nashakaga. Mbese se ubizi ko tugiye gusohoka ngo kuza nsa neza? Chéri. We, urabizi ko tugiye gusohoka. Chéri. Karame. Tuzajya muririmbira akaririmbo keza: "I love you baby, nzagukunda, nzagutetesha." Ntabwo niko bwiza si kumbwira. None se shandi makuru? Nzakugurira imodoka bwanjye. Nyine ugiye kundirimbira nka yangiye King James. Byanjemo mwiyumvamo, sibyo? Chéri, nanjye nzaza. Nese kutavuga kuri ya gahunda yo gusohoka, chéri? Ntabwo Hari nzaza. ahantu, hari ahantu maze iminsi ntegura heza, hari ubusitani bwiza fresh, nshaka ko tujya gutembera. Ganire basi. Tugende nyine. Ubundi nzakunda cyane isi. Ahubwo se chéri, uva kuri ubu none se ya chéri, Wishe. Reka nshyiremo imyenda twigendere, sibyo? Ndaje nyine. Ba wicaye hano. Ndaje nje kwa Mva ugiye vuba. Ba wicaye. Usanga yaburushete. Ahubwo nawe ugiye kwambara amazi, ahaguruka igereyo. Chéri, ndaje. Banguke nyine. Ni surprise. Chéri, ca bugufi nkwereke. Funga amaso, funga amaso, funge. Mbabarire ntunyuze mu maso. Ufunge. Nahita nkonje. Ufunge amaso, utareba, utareba. Chéri, ugiye kunkorera ibiki?